wakoze abayobozi b'uyu mwanya abari kuduha security bantu beza bakanaba nishimye kubabona mwese kandi mwakoze kuza. Nitwa Akifeza Blessing Abirano mukobwa muzehe bakanya Christopher nanga aho mpagarariye hano kambafukamire kubashima amasimu yanagiye gufata kuko mwese mwakunze mwirunda musimu yanje nguruwo naganira n'uwo nareka utagira ngo mbaga nani niyeje ndi umuntu ukunda abantu uganira kandi uvuga n'abandi ariko ubuhagizi bwanyu amasimu yanze kunyuramo isimu ziri gutogota nka za mbunda za Museveni mva mu matinza kandi nkaba narashingiwe kugura inombe mutware nisangabira n'uwo benshi bita Karoya akaba ari umugabo wanje kandi nkaba mfite n'abana bane ndi umuhinzi mworozi atari umuhinzi muto maze nuno wa international commercial farmer mpinga ibyo muri Uganda n'ibyo hanze nahinze ntabwo wanzika uyu muzehe wanjye yababwira yaravuze ngo uzajana Akifeza ngo afite kuzamuzana tractor ngo kuko imirimo yamukoreraga ni kiya tractor none rero nimunyikundira kandi ko mwakunze tuzahinga ibi bintu tuzabivuga ababyeyi tuziyungura tuzakora ibibina abana bacu baziga imihanda myiza izaza tuzashaka imireko tubona amazi gukana amazi ari ikibazo imigezi ni mike kandi imisozi ni miremire cyane ariko ubumenyi dufite buzatuma tubaho neza siko imitwe yanyu yose tuyishyize hamwe nanjye ngashyiraho ubumenyi bwanjye arega nize digurizo itatu mu biki mu by'abacara mu by'amagomeza mu by'abana bacu no gukurakurana ubwo rero bikaba ngo gisoro ku mwana wanyu wakuriye hano igize amahirwe kugira ngo ishake umugore w'intwari uzakora agashaka basarizi kandi nje ntawe ndindaga abana bacu sinabahe sasetira murakoze cyane murakoze gushima abana bacu bakomeze turi kuvuga ngo dushaka gucumbukura aho yari agejeje naje niteguye kandi ni rero kugenda namwe sibyo iby'ubuhinzi ntabwo ndi mushami ibyo kuko nababwiye nadizi abanzi barabizi nkoragana nadizi mu projects zanjye nyinshi nkora ndi supplier wabo kandi kaba na national nkaba ku ntabwo ndi kubesha madamu abanzi bakubwira bakanyuza ni poromotinga ubuhinzi bw'imyaka mishya y'amajyambere ka ovakedo iyo bita ngo ntasi ovakedo nzagerageza kuzana imbuto za ovakedo twihingire nangwa tuzijyane no hanze bariya bageraga season imwe mu mwaka tubarishe siko kwewe n'amajyambere ni agasente mu nshi mu nsaho mpinze ibintu byinshi ariho n'ibindi mpinze bita amakademiya makademiya ni ibinyebwa ni ibinyebwa bivamo amavuta atunyiriza kandi biraribwa no kuribwa nzasana ibintu by'amajyambere nzagerageza kubagenderaho mutazagera kandi ijwi ryanyu ni murimba nzashaka iyi CDF center zitari kuza kuko baduha kanke izindi district zibonaga nyinshi ariko hano tubonaga duke so nzashyiraho ijwi ryanje kureba ngo natwe isente baduhaye
izihagije mwakoze cyane kugira amahoro akifeza.